icyabaye mbere yuko n'imyitozo itangira nta muntu ndabigusubiriramo nta muntu numwe wari wemerewe no kuzamura telefone ngo afilme imyitozo yo ku munsi wa gatatu habanje iyo nama yahuzaga ubuyo yahuzaga mu mabarire abakinnyi b'ikipe ya Lyon Sport n'umutoza wabo baganiriye iminota myinshi ishoboka nimvuga iminota myinshi umva iminota myinshi bafata umwanya uhagije wo kuganira n'imyitozo nigeze bigiye kirekire umutoza yashakaga kubanza kumva ikiva mu bakinnyi be so kumubwira nabo biva inyuma bavuye inyuma bamubwira ibibazo byose bafitanye nawe imvugo ukoresha si nziza uburyo witwara imbere yacu ntago binogeye amatwi yacu bose buri wese wari ufite ubushobozi bwo kuvugurura imirimo y'igifaransa n'utakizi yavuze mu kinyarwanda rwatubyaka akajya asemurira umutoza umutoza arabwira ngo iyi ni imyitozo mbere na mbere gusa sinzobe amakuru angira arambwira ko hari abatanyishimiye muri mwe umfite ikibazo icyo ari cyo cyose nakimbwire imyitozo yo kuwa gatatu n'icyo kintu cyayiranze ibyo birangiye abakinnyi noneho baraseka n'umutoza imyitozo iranzika imyitozo yo kuwa gatatu ikirangira nanone umutoza yafashe icyemezo cyo gusigarana n'abakapiteni hari kapiteni w'ambe Brassard hari na kapiteni w'utayamba ari kubizi neza ko ari umukinnyi mukuru mu ikipe imyitozo irangiye yo ku munsi wo kuwa gatatu umutoza yasigaranye na Ruvumbu umutoza yasigaranye na Abdul Rwatubyaye umutoza yasigaranye na Manu umutoza yasigaranye na Kalisa Rashid umutoza yasigaranye na Aruna Musama Jariwa abandi bakinnyi bose baragenda asigaranye no bakinnyi batanu basigara mu kanama gato kamaze iminota baganira hanyuma bamubwiraga ku mukino wa peri nari ukuntu buteye harimo bamubwiraga icyo ugomba gukora kugira ngo uyu mukino witwareho neza harimo n'abamubwiraga uburyo match igomba gutegurwa kugira ngo igende neza uko niko imyitozo yo ku munsi kuwa gatatu mu ikipe ya Lyon Sport yari imeze muri rusange aha mucyo anta di marizio aba hari noneho n'abadahari ese abamaze kukurirwa inzira ku murima ko batazagaragara ku mukino bo byifashe bite yangira ngo twihuse cyane duhere hari igikipe zakirwa niye kanyizo aperi niyo isuko sa aperi yakashira yibanza kuri grafiki ariko rero ikipe yatwaye champion no kuri aho hari nami bano n'ubundi imbere kuri grafiki ya Ferko Fani kuri grafiki nabonye ari aperi ariko niba ari ubwo ni PR reka duhere kuri PR duhere kuri PR ikipe ingabo z'igihugu ubu tuvugana aka kanya ku kiciro gikuru cyayo harimo kubera ikiganiro n'itangazamakuru umutoza Thierry Froger arimo aragana n'itangazamakuru ababwira birumvikana uburyo biteguye imace ni ikipe yakoze imyitozo ya nyuma mu kanya mu gitondo ishyurungi hanyuma barashoje bahita bajya muri camp kubera ko ejo batigeze bajya muri camp ni kimwe na Lyon Sport nagiye muri camp none ahangana uvuga ngo amakipe yose agiye muri camp umunsi umwe ndetse n'igihe kimwe so kuri PR ku myitozo yakozwe ku munsi w'ejo ndashingira ku yakozwe ku munsi w'ejo abakinnyi badahari ni Nige na Crema tazagaragara umaze igihe ari mu mvune wamaze igihe ntabwo byabaragashye undi musore ushaka kutaboneka yitwa Erdine Sheibop twabigarutseho birashoboka cyane ko atazakina ku kigero cyo hejuru kireka niba habaye impinduka muri iki gitondo mu myitozo kuko ibya mu kanya byo ntitumenye ariko ejo nimugoroba basoza imyitozo Sheibop ntabwo yari ameze neza yari mu bantu batari bugaragare ku buryo cumi n'umwe ba EPR nta gihindutse n'aba bakurikira nta gihindutse ku kigero cya niba anahinduka azahindukamo umuntu umwe ngo ni ikigero cya 99 ku ijana reka tuvuge gutyo izamu rya EPR ni umunyakongo Brazzaville Pavela kabiri ka EPR ni Fitino Mborenga gatatu ni Christian Ishimwe muri axe ni umukameruni Salomon na Prince Kapiteni batatu bo hagati yabayemo impinduka umuntu bita Engineer Tadeu Luanga ari hanze bamushyize hanze ari kuri bench bashingiye kuri statistic donc umufotoza yafashe video yereka abakinnyi arabereka arabwira ati tujye hariya turi kuri ekara turebe twirebe twirebe buri wese arebe performance azana match ya mukura abwira hari dingo yimi hari dayinaga hari azana ya marina yinaga hari ari yereka umuntu bita Tadero ngo akajya amubwira ngo reba uburyo umuntu yagusigaga reba uburyo umuntu yakwamburaga baro ugahita uhagarara reba uburyo umuntu yagucagaho ugahita uhagarara buri impamvu ni iyi uzi ukuntu yaramusubije ngo koca ngo erega ngo hari igihe nkoma avuye muri action nkaza
naniwe ubwo ni icyacyo n'ikimyaka cyakira kimyaka umutoza ahita mvuga toke burakoze ibi tuvuga ni impamo ntabwo turimo turahimba tuba dufite aho twagiye tubikora mu bakinnyi bagomba kubanza mota de Luanga harimo kireka niba icyo gice kanyuza vuzo iryo rimwe rekaba guhinduka gatanga tukayipira ni picu za ikina Smiley picu na kandi umusimbura wa mbere umutoza prefera no umuntu bita Rwabuhi Placide yakwi Rwabuhi muri axe ubu yamuzanye kuri gatandatu ibintu byahindutse byabaye nk'imwe byadiri n'umuntu yakinishaga Rwabuhi ariko uzi ikintu gisigaye nuko Pogba atarakira uzi ko akifite imbaraga ntamuko akize Placide azasubira inyuma n'ubundi mu defense ari bishade zabari umusimbura wa Shadi nibyo nibyo eh wa picu hanyuma umunane niruboneka Jean Bosco asubiye mu mwanya we Kevin De Bruyne ku 10 habaye gutungana kudasanzwe nibizira amazani w'umugoshi ukina ku rwandwe mu kobera shabe bubadahari Ebino no kuvuga ngo azaba ari kwicuma mu Rwanda rumwe barafinda urundi apamu kuri point Victor bahomba cyera kumutoza naza guhindura gutya igishoboka nanjye mbona wasiri na kanyizo na Cedro kireka niyemera kuvuga ngo reka nemere nshye afate inje na Tadeu Luanga mushyire kuri gatandatu picu munani ruboneka icumi cyangwa se ariko mu myitozo bari gukora Ramazani ni uri ku icumi Cyangwa se izindi bintu kongwa zaba naterwa no kuba unumunya Sudani wenda akize bitunguranye bitunguranye byutse nkesho mu gitondo akaba yiyumva neza oya akaba niyumva neza ubwo byarashubuka byanakoresha imibare mu mutoza wa pe no ya kipe 11 andi basanzwe bahita bajya mu kibuga barafinda leta soka afata umwanya we Rama ugaje kuza gusimbura kuko 11 b'ikipe ya pe nabo barimo baragaragara ubwo abantu bakubwira abo 11 maremeranwa nabo ariko ntekereza ko baraza kubemera kuko nta bundi buryo hanyuma kuri Lyon Sport twihuse cyane ibirambuye wasiragiye bigarukaho ibira kuri Lyon Sport 11 mbere yuko ngaruka kuri 11 abagiye ni bantagihi nabo kuri murera ku kigero cya 99 nabo abo tubabwiye ni ku kigero cya 99 reka mbabwire abamaze kwirukanwa muri Lyon Sport ariko si kwirukanwa byo kuva muri ekipe nabo bari minye bataje muri 18 muri 18 bajya muri campo wazize yego uwa mbere yitwa Simon Tamale umunyezabo umuntu waguye Lyon Sport Simon Tamara akurikiranwe n'inzego zibishinzwe ayo Tamara ari muri kuri match y'abantu ni ibikisha n'inzego weje wasiri akurikiranwe kuri match y'abantu umunyamahanga ugiye mu bishyimbo akaba avumaze muri 18 ejo mutoza ni bwamwira kuri match y'abantu kwemeza kubereza ibintu match y'abantu n'indi kumwe n'umufana Asiwa ni mani zejo wa nyuze hano Kuri Simon Tamale Kumusi wadu wali kuchina deka munzovi Yajie mizamu rimge ilindi rijamo boneri Alitavuga chana anguru Alavuga ngo uo muzamu vita Tamari Mushire hanza si mushaka sinzamu koresha Alumutozu wivuga Alumutozu wivuga Yara musoshi Nuvango Tamari aratashi mungu butu vuga Na nama mwejere mwejere mumuguriru mwenyiji Mwana muga aniza mumuguriru nisosi yu mnyobuga Kingu ila gara menye na muga aniza Abandi bari mwe yitwa Mbirizi Eric rafiki yake na Wasiri Mbirizi nta mwanya zabona yitwa Rafael Osalwe Orise nabaragiye mu bishimbo nawe nshuti yanjye ahubwo yitwa Esenu Simba hano natunguye hano natunguye abana batoza barimo barakora majabu nubwo Rayon Sports zagenda ifite umwata ku Mwasiri n'ibyo bisobanuye ntuza Tamale Charles Charles Tamale ngo na Prince ni Charles kwera abatoza barachimaka erega yabwiye ngo izi iyi match ibara izashyira ku karubanda bamwe batoza ejo ni umunzani ejo ni isano wa mushize hanze esenu hanze Messi Pascal Petit wazaje no muri Junior Lyon Sport uwo bita Patrick na wazaje muri Junior Lyon Sport master nk'ibisanzwe agomba kuba ari hanze ruvuga ngo nabakinnyi umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi barindwi Lyon Sport bari hanze Tamale Master Patrick Messi Esenu kuri 11 izamu ni Boneri ku kigero cya 100% Boneri kabiri zero mugi 100% gatatu Ganijuru byahindutse Arsenal gihanze byabaye bikomeye Ganijuru kuri gatatu Axe rwatubyana Nsabimana Aimable
Mediane, mitima uti, Mediane, Eric Nyendayimana, Aruna Ruvumbu, Uruhande rumwe, Ojera, Urundi, Umwarabu kuri point bare, ngiyo 11 ya Rayon Sports. Manu auti, Kalisa Rashidi auti. Iyo benshi nayo izabiremereye. Abatoza ko bacima kababana. Ubwo abafana ni mutubwiye kuri ako 11. Zano ni kanze se. Buri wese arimo aravumbura muri aba batoza. Buri umwe wese atangiye kuzana ubuvumbuzi. Iyi match hari umutoza iri buze gusubiza ku murongo ajya panga 11 nk'uko bitegetswe.